Kasusi nushaka wanatangiye kare. Banyarwanda banyarwandakazi muraho Kristo Yesu akuzwe. Intego yanjye nta yindi ni ukubaka isi nziza ejo hazaza ihereye umuryango mugari w'abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Uyu munsi rero turi kumwe n'umunyarwandakazi Yolande, mureke tumuhe ikaze asuhuze abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Murakoze rwose kandi mukomere, mbakunda mwese sinjya mvangura. Urakoze Yolande kubw'urukundo uduhaye, natwe turakubwiye ngo turagukunda kuko twese uko turi abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Ariko tugitangira ikiganiro reka nkwihanganishe kuko ubwo nagerageje gutera intambwe ngo tuganire, numvishije ibitutsi bagututse mu marikodi bakirekodinga bavuga ko bazakuraho ubuzima ndetse bagafata n'umuryango wawe n'abuzukuru. Vrema ndakwihanganishije mbikuye ku mutima. Abanyarwanda abanyarwandakazi, imvugo zo kuvuga ko uzica umuntu ukamwicana n'abamukomokaho bose mu by'ukuri ntago ari imvugo zo gushyigikirwa. Abo bamwututse ibyo bitutsi bari muri babandi bavuga ngo free idamanje, free idamanje, free idamanje. Yolande, mu magambo make ku muntu utakuzi uri mu ntoki. Rero ntabwo ndimo gusaba akazi ngo ntange CV. Nitwa Yolande Mukagasana, mfite imyaka irenga 66, mu minsi mike ndaba mfite 67. Narokotse jenoside yakorewe abatutsi ntuye mu mujyi wa Kigali. Urakoze, reka twizere ko ku isabukuru yawe uzatubwira natwe tukaza tugakata keke nitukugereraho umugisha. Abandi se bavuga ko bashaka kunyica ubwo bazakata keke cyangwa bazakata ijosi. Reka twizere ko bari bwisubireho ijambo ry'uyu munsi wa none barekeraho kandi ntabwo bikwiriye rwose. Ndagushimiye rero ko wakiriye ubutumire bwanjye ukaza kuri studio Nyumva Nkumve. Intego yanjye nta yindi ni ukugira ngo abanyarwanda abanyarwandakazi dukomeze twubake u Rwanda rwaho abanyarwanda bazahurira. Yolande, uravuga uti ndi umucikacumu warokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ese watubwira mu magambo make mbere ya jenoside ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 1994 uko mwari mumeze gute, mwari mubayeho gute, umwuka wari uhari muri iyo minsi yari imeze gute? Ese kuri uwo munsi ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 mwari wari uri hehe, wari wirute, wari umeze ute? Urakoze. Ubundi ndi umuforomokazi, ariko kubera amateka y'igihugu nari ntagikorera leta, nahagaritse muri 1992. Mpagarika kubera ibibazo nagendaga ngira ku kazi. Nari umuforomokazi ariko narize ibyerekeranye na anesthesi, ngatera ikinya abarwayi. Ibibazo byarakomeye kuva intambara yatera muri 1990. Uvuye ku kazi kubera nateraga ibinya. Uvuye ku kazi kubera ubwoko bwawe? Ibyo bibazo cyane rwose navuye ku kazi kubera buri gihe nabaga banjyanye muri criminology kandi mfite umurwayi ku meza usinziriye, noneho nanjye singira uwo nizera ko yamusinziriza akamukangura bikaba byanyitirirwa wenda ibyo nasize muhaye, ngahamagara chef wacu kuko chef wacu yari umubirigi, akaba ari usigarana uwo murwayi akamuha uwo ashaka ariko namusize mu maboko. Noneho ngira ubwo mbona ko ibyo bibazo ntazabivamo amaherezo bazangusha mu mutego. Hanyuma mpitamo gusezera, ariko mpita saba no kwikorera ivuriro. Byarangoye nkora ivuriro ariko amaherezo i Nyamirambo, yewe nkora ibiruta ibyo undi muntu wenda asabwa kugira ngo batazabona impamvu inyangira, kandi koko ryaje ku ivuriro Modena. Kugeza ubwo n'umuntu ugiye gukora ivuriro bamubwira ati uzabanze ugende urebe ivuriro ryitwa Mpore, nubona wakora nkaryo uzaze tuguhe icyangombwa. Donc mpita ntangira iryo vuriro. Ubwo rero jenoside yabaye ndi muri iryo vuriro, ariko naho sinahagiriye amahoro kubera ko nari nturanye n'umuntu nari nzi ko ari inshuti witwaga Karera François wari prefe, kandi umusaza wanjye kwa mama wacu yari inshuti ye pe. Twumvaga twebwe ari nk'inshuti magara kubera yuko ni nawe wamwubakiye inzu yari arimo, iruhande rwiwe ni wamufashe buri kibanza.
twumvaga nta kibazo tugirana, njye nta kibazo mfite nigeze nagirana n'abahutu kuko umuryango wanjye kwa data nijye na musaza wanjye bankurikiraga gusa twari twarashatse mu batutsi, abandi bose bari barashatse mu bahutu ariko nabo ntibarokotse. Hanyuma duhere muri 90 w'intambaza rwose bya Rusisi mbere ya 90 kuko 90 yabaye icyo twavuga ko ari decisive. Inkotanyi zarateye, ziteye leta yumvisha abaturage ko umwanzi ari umwe ari umututsi. Ibyo ngibyo nta muntu ukigomba kubisobanura, byarasobanuwe bihagije n'amahanga arabizi nkanswe abanyarwanda. Noneho ibyago byaje kubaho jyewe kuri jye nuko ibyo wabibeshya umuturage wenda, ariko se umuntu wize wamubeshya icyo gute? Babonaga neza ko ari impunzi zishaka gutaha, impunzi zitari zifite uburenganzira ku gihugu. Umugabo wanjye yari afite bene wabo bahunze baza kudusura, nta n'umwe wasubiyeyo, barishwe. Urumva? Ibyo byose bikaba amateka y'abatutsi ariko abahutu wenda batamenya necessairement, kuko iyo ibyago nk'ibyo byakugwiraga wabibwiraga inshuti yawe yo hafi. Hari inshuti zanjye z'abahutu zari zizi amateka yanjye, n'ubu ntabwo navuga ngo inshuti zanjye ni abarokotse gusa, ni abanyarwanda bose kuko nta n'ukimenya ubwoko bw'undi. Ibyo by'amoko ugiye nkubwire binasigaye hanze aho ngaho. Nahabaye imyaka 16 ndahazi bihagije. Njye hari n'ubwo mbona manipulation abaturage babayemo mu Rwanda mbere ya jenoside ariyo irimo ibakorwaho, mwebwe muri hanze mutarumva ibyo murimo. Noneho kuri iyo tariki dukomeze. Ubwo uzi ko bafunze ibyitso muri 90. Ndakubwiye nagarukiye ku muryango wa 1930. Chance nagize nuko nari maze iminsi nsinzirije umugore w'umuntu ukomeye, bakamuteruramo umwana w'umuhungu unaniwe cyane, nawe batari bazi ko abaho, ariko kuko nari narize reanimation nkamurianima umwana akabaho, akaba ariwe muhungu bagira wenyine. Ngiki cyandokoye. Urumva? Nicyo cyatumye ntagera 1930. Ubundi nari nagiye nk'ibyitso byose. Umugabo arababwira ati umva rero, yari umusirikare ukomeye, ati niba agiye wari icyitso, abatutsi bose ni ibyitso, ati ntibishoboka. Niwe watumye ntahagera, ariko nawe arambwira ati maze rero kuko ntazaba ndi hose ntuzibeshye ntuzarenga mu mujyi wa Kigali. Ariko narawurenze kenshi cyane. Naciye ubwenge, nari mfite akamodoka gato nshyiraho kuri Rinete Ariyeri ifoto ya Habyarimana, imbere mpindura plaque ngira plaque ya Byumba kuko ubundi nari mfite umujyi wa Kigali. Nawe wamenyaga uko ugerageza kwikura mu bibazo. Nibyo rero nanjye nakora, kandi ntago byigeze tekereza ko mu ntambara nagiye gusura umudamu w'inshuti yanjye twakoranaga iwaba ari Gisenyi. Urumva? Kandi umuryango we wose wabaye abajenosideri, n'uyu munsi turi inshuti. Urabyumva? Ibyo byose ni abanyapolitike bagiye bahemukira abaturage, ariko ikimbabaza ni uko abanyabwenge n'ubu bakibyirukaho, ariko ntibakababeshye, bo bafite izindi nyungu abandi batazi. Urakoze. Uragira uti ya tariki wambazaga, itariki rero ya 6 z'ukwa 1994 kuri jyewe umunsi wose ntabwo wigeze uba umunsi nk'iyindi. Ndavuga ku bindeba. Mu ivuriro ryanjye hwiriwe inkomere za jenoside. Niyo mpamvu iyo bavuga ngo jenoside yatangiye ari uko ngo indege iguye, jya ibyo bintu bazabibeshya abandi. Niriwe mvura izo nkomere za jenoside, kandi bitangurije no mu yindi minsi yagiye yishira, zari zagiye zitemwa, za Butamwa n'ahandi nk'aho zigenda zitemwa zikabara aho zivuza. Umbabarire kubivuga uko babivuga, baravugaga ngo ivuriro ryajya ni ivuriro ry'Inyenzi.
uwumvaga yitwa inyenzi niho yazaga kwivuza, ariko bitabujije ko n'abandi bahivuzaga, uretse ko bageze aho bakagabanuka. Ndibuka ko umwana wa Karera yigeze gukubita kumwe umwana yegekaho urugi n'ingufu, ikirahuri kikamukata ukuboko, naramudoze kubera ko twari tunaturanye. Ntacyo numvaga agiye mpfa nawe. Ndetse ndibuka uwo musaza wanjye bamufunze mu byitso, yewe batamfunze, ko nagiye kwinginga Karera ntibamufungura, akajya ndindagiza. Nari nzi ko ari inshuti izi neza ko atari icyitso cy'inkotanyi, kuko iyo batubwiraga ngo turi ibyitso by'inkotanyi twumvaga wenda ko dufatanyije nazo mu gutera igihugu, kandi turi aho tutazi n'amakuru abera ku rugamba. Hari abantu babuzi bafashwe mu byitso? Hari abantu babuzi bafashwe mu byitso cyane, ariko barishwe, ariko muri 90 bene wacu benshi barafashwe. Musaza wanjye wo kwa wacu yarafashwe mu byitso, abaturanyi banjye bafashwe mu byitso, musaza wanjye yarafunzwe. Byari normal kuri twebwe. Sinzi, muri za situation mbi ugera ugasa n'uwakiriye ibintu. Kuri twebwe gufungwa nk'ibyitso, umututsi wese yumvaga akeneye, ategereje gufungwa nk'icyitso. Abaturage babivugagaho iki? Bose abayobozi, abaturage babivugagaho iki? Rero urabona intambara itera deja muri 90. Nakoraga muri CHK, nari ndi responsable wa anesthesie, urumva, wa service. Ndibuka ko abagore twakoranaga bose bari bishimye bafunze ibyitso, ku buryo bavugaga ngo byabizongereza ibyadutwariraga abagabo byose nta bihari babifashe. Donc ukumva ko habaye ikintu cy'ibyishimo. Umwanzi yarishimaga, umukunzi agatinya kugera iwawe, avuga ati nanjye baranshyira mu mubare. Kandi uzi ko mu byitso burya ntabwo bafunze n'abatutsi gusa, hari n'abahutu bafunzwe, bumvaga ko ari ba poroshe b'abatutsi, ari inshuti, ari abantu batemeranwa n'ibirimo bibaho, barabafunze nabo. Urumva, donc kuri byo cyari ikibazo politike, ariko kinavanze n'ikibazo cy'ubwoko, kuko umututsi wese yari umwanzi kuri pouvoir ya Habyarimana. Tugaruke ku itariki ya gatandatu. Itariki ya gatandatu rero urabyutse mu gitondo, ugiye ku kazi, sinzi hari kuwa kangahe, ugiye ku kazi, urareba abana bawe, umutware wawe, wari umunsi umeze ute imbere yawe? Wakoze iki kurindaho? Twese twagiye ku kazi, twese twagiye ku kazi uko bisanzwe. Ngewe nirwa muri ako kazi kenshi cyane, ku buryo icyankuye mu ivuriro niko natangiye igitabo cyanjye. Ndimo ndavuga igitabo cyanjye cya mbere, Ramon de Padoma, mvuga umuntu wa nyuma ndimo kuvura yakomeretse, ukuntu ambwira ati bagiye kwica abatutsi bose, ibiki n'ibiki, akanyumvisha ko ari jenoside. Nge sinshaka kumwumva. Ntabwo nigeze menya iby'indege yaguye, kuko simbizi Nyamirambo, kuko ariho nari ntuye. Ntekereza ko wenda urusaku rw'icyahanuye indege rutigeze ruhagera, ariko nanone nari nifungiranye. Urumva, ntabwo mbizi. Telefone y'umugabo wanjye niyo yatumye nsohotse, ahubwo icyaje kuntangaza nuko nasanze abantu bose basa n'ababimenye, n'abantu basuhuzaga buri nimugoroba, ntaje wiriwe biki, bakantinza mu muhanda, nsanga nta n'usuhuza ngo anyikirize. Naje kumenya nyuma yuko abantu bari bamaze kubamanipira, yuko abatutsi ngo bagiye kubica. Manipulation yo kumvisha abantu ko abantu, ngewe numvise ari n'injiji, yuko abantu bavugaga ko abatutsi ari 10% cyangwa 15 bagiye kwica 85%, ariko abantu bakabyemera, bakinjira muri uwo mutego. Indege yaguye ari nijoro? Wari ukiri mu kazi icyo gihe? Ari nimugoroba, ngewe nkiri mu ivuriro ntarataha. Ugeze mu rugo wumva amakuru? Arantelefona ati manuka byihuta. Nkibaza impamvu. Nsohotse mbona hanze si ahasanzwe,
ngeze mu rugo nibwo namenye ko indege ya Habyarimana bamaze kuyihanura, kandi ariko RTRM nayo ntiyatinze kubyanonsa. Umuntu wese akumva ko noneho ibintu birangiye, kuko pretext yose yari nziza kugira ngo bice umututsi kuva kera. none icyo gihe muri salo umaze kumenya ko indege imaze kugwa, mwari muri kuganira iki? Nyine oya, wari kuganira iki uretse iby'indege? Wari kuganira iki uretse amateka? Deje umugabo wanjye yari imfubyi ya masakare zakorewe abatutsi muri 1963 kuri Noheli. Izo nkuru za jenoside yakorewe abatutsi muri 1963 yaragiye igera no muri Société des Nations, ariyo yahindutse Nations Unies. Barabidiskita nyuma barabiceceka, ntawamenya aho byahereye. Imfubyi z'iyo jenoside y'icyo gihe bagiye bazireresha abantu bishe ababyeyi bazo. Nk'abo aho umugabo wanjye yari ari bo bagize Imana babona umupadiri w'umubiri witwaga Dujambrine arabarera. Umugabo wanjye rero yari imfubyi y'icyo gihe, yapfanye amatroma ya 1963 kongeraho uko yishwe muri 1994 n'abo twabyaranye bose. Niba mbyumva ndetse hari na benshi bavuga ngo ngiye barabeshya icumu ngo kuko ngo kuki se we batamwishe bakica umugabo n'abana, nuko batambonye. none uyu munsi se ntibasezeranya kunyica, uretse nanjye n'umuryango ngira uti nimuhumure ntimuzica benshi, niwe wenyine nta wundi nsigaranye. urumva, komeza wihangane. none nta kibazo mfite, nakiriye ubuzima. Erega icyangombwa ni ukwakira ubuzima. Tukiri kuri iyo sije, tukiri kuri ayo magambo, uravuga uti narize. Wowe wize ute ko hari abanyarwanda benshi mu bwoko bw'abatutsi bavuga ati twigaga bigoye? Ese narize uranse nize i Burayi. Reka nkubwire, kugira ngo njye kuba umuforomokazi natangiranye ibibazo na primaire. Muri primaire deja ndangije umwaka wa 6 bavuze yuko ntatsinze. Data aranyinginga ngo nsibire, ndamwangira. Ndamubwira ko mbu wa mbere nsibiye noneho nabo wakangahe bya bibazo by'abana bete, ni ntabwo nshaka gusibira, ndamwangira. Hashize iminsi mike inspecteur w'amashuri niwe waje iwacu, yari afite n'umugore mwene wacu, aramubwira ati burya umwana yaratsinze, ariko liste yari ariho ngo yari yaratakaye, none najye kwiga i Nyanza. Abandi baratangiye. Ndangije tronc commun muri ETF Nyanza, nanone baravuga ngo naratsinzwe. Urumva iyo watsinzwe segonderi nyine uba watsinzwe. Noneho turikeraho, numva ntazajya kwiga. Bukeye nanone mbona papa avuye ku kazi afite ibarwa, ambwira ati wari uzi ko wari waratsinze ahubwo batakuvuze, ugomba kujya kwiga i Kabgayi. Ngeze i Kabgayi bitegura vuba banjyana i Kabgayi. Ngeze i Kabgayi mu ishuri ry'i Kabgayi ry'abaforomokazi baravuga ngo yanga umwanya wawe ntawe ugihari, ngo waratinze, ngo wahawe undi mwana. Sinshaka kumuvuga hano, ntacyo bimariye, ariko izina rye kubera burya gutraumatiza umwana n'ibintu bibi bimuhoramo. Iryo zina narifashe mu mutwe, ntazi nyiraryo, gutyo duhurira mu bitaro turakorana. Hanyuma bati cyakora wumve nawe ayo mashuri, bati cyakora ugiye kureba niba Rwamagana hasigaye umwanya, n'ubu udahari ubwo uzajya nyine kurebera Ikirinda. Niho hari amashuri y'abaforomokazi 3, ariko Ikirindaho yari auxiliaire, ntabwo yari imanite. Ubwo ndagenda rero ngera Rwamagana. Uribaza umwana w'imyaka nk'iyo nari mfite. Ndagiye ngeze Rwamagana. Ngeze Rwamagana, iryo shuri nize mu ryitwaga Institut President Kayibanda. Twigana n'umwana wo kwa Kayibanda perezida n'abana b'abasirikare bakomeye. N'iki ryari ishuri utapfa kwinjiramo, kuko na directrice waryo w'umubirigi w'umuflamande Servivine yari umubikira wanga ikintu cyose kitagira aho gihuriye n'ubutegetsi bw'u Rwanda.
nuko aranyakira arandeba ati witwa nde ndamubwira so yitwa nde ndamubwira akora iki ndamubwira arandeba ubone iyo aba umunyarwanda aba yariho ku muyaga acira yahise ambwira ngo ke ngo guma hano ngo ariko garanti yo nguhaye ngo nta diplome uzakura hano ngo ariko ngo guma mu bandi bana ngo ariko ngo ngusezeranje hakiri kare ko nta diplome uzakura hano noneho icyo gihe hari yahise arema ishuri rya auxiliaire muri Humanité meme Rwamagana yashyiragamo abana adashaka ku buryo ariryo shuri yanshyizemo warangizaga uri auxiliaire infirmière ariko auxiliaire noneho mpita ndangiza birumvikana umwaka ukurikiyeho baduha diplome ya auxiliaire ndagenda nshakisha akazi gutyo kandi nagize ibyago ndangiza hahita haza ubwicanyi bwa 73 banyuma akazi banyuma akazi nkajya ntererwa ngenda noneho nyuma baza kumpa akazi ahantu ndagenda mpageze nsanga muri centre de santé mpageze nsanga diregiteri wa centre de santé ari umuhutu w'intagondwa rwose ufite n'abana mu ngabo zikomeye n'abakwe n'iki ntabwo yigeze anyihanganira ku buryo nanahavuye mfite mutation disciplinaire banjyana mu kavuriro n'ibirebire urumva noneho nyuma none se waje kuba anesthésiste gusa naratangiye niyemeza kujya nkora za jury centrale zose zihise natsinzwe jury centrale ndongera kuko numvaga ntari satisfaite bambwira ati rero ntibashaka kuguha diplome ariko waratsinze niba uzi ubwenge tereta mushiki wa Habyarimana mama Goderive niwe ufata amadesiziyo yose nubwo ufite amanota ariko ntabwo uzahita noneho ntangira kugenda mutumaho abantu tekereza ko ntabwo ari ngombwa kuko mbivuze bakumva ari imyirato kandi ntabwo ari icyo ngicyo ndimo nyuma yaho rero nza kubona ya diplome ya infirmière neza niyo yatumye nshobora gukora kandi nkabona umushahara nk'uw'abandi nubwo wari muto ariko wari nk'uw'abandi ntabwo ariyo wigirijeho nuko naje kuba infirmière cyane cyane ko muri jye numvaga kugira ngo nshobore kuzakora ivuriro ryanjye ari uko ngomba kubanza nkagira iyo diplome ya Humanité kuko iyo ntayigira ntabwo nari mfite uburenganzira bwo gufungura ivuriro. Urakoze Mukagasana, reka mbanze nkwihanganishe ku inzira y'umusaraba ndende wanyuzemo. Banyarwandakazi, Mukagasana niwe avuga amateka ye, niyo mpamvu mbinginze ngo buri wese yubahe amateka undi yanyuzemo. Si ngombwa ngo dukoreshe imvugo zo gutukana cyangwa se zo gupfobya amateka ya mugenzi wawe. Mukagasana, tugiye noneho icyo gihe cya jenoside gira wakibayemo gute? Ndabizi ko ari ibihe bikomeye, ariko wenda urubyiruko natwe benshi tutabonye ayo mateka, ariko dufiteho ingaruka byinshi nk'umunyarwanda uwo ari we wese, wadusangiza nubwo bitoroshye. Urakoze. Ndagira ngo nkubwire ko jenoside yakorewe abatutsi yari yarateguwe, itegura abazayikora n'abazaba victime. Ku bwanjye ishobora kuba yarateguye mu mitwe kugira ngo bagire ubwoba bw'aba bandi bazayikora rwose. Kuko nari mfite umukozi twamwitaga Kombozi, kuko yari mu bakombozi, yari muri PSD, tumuhimba Kombozi. Yari n'umunyagitarama, sinzi impamvu yahisemo abakombozi aho guhitamo MDR. Noneho sinzi impamvu nari ntahari, akora amakosa ntibuka akomeye, umugabo aramwirukana, nje aranganyira ndamubwira nti humura uzagaruka, genzi yaranja ndebe uko mbwira umugabo wanjye ugaruke. Donc turakomeza, kuko yari umwana mwiza pe,
nuko buke araza arambwira ati reka roho nkubwire mama, ati ngiye kujya mu nterahamwe. Ntigute rero? Ati baje kundokirita kugira ngo njye muri foromasiyo y'interahamwe. Ubwo yari atagikora iwanjye, ajya muri foromasiyo y'interahamwe, arangije araza antekerereza iby'interahamwe. Ariko yari yarabaye militarize ku buryo muri jenoside yarishe pe, yari ataragaruka iwanjye ku gihe cyari kitaragera, yarishe cyane Kombozi. Hanyuma wumva ukuntu yari militarize, inkotanyi zageze ngo hafi y'aho yari yisigiye grenade yo kwituritsa. Urumva ko bari abantu bari bafite kameme information nyayo militari yo kutagwa mu maboko y'umwanzi, niko nabyita. Urumva ubwo rero Kombozi yambwiraga n'amakuru menshi cyane mbere ya jenoside, kandi ntiyari we wenyine, nari mfite n'abandi. Kuko mu ivuriro ryanjye wabaga adafite amafaranga, hari ubwo namuvuriraga n'ubwo niyo nabonaga yayabuze pe. Kuko nashyize ivuriro muri karitsiye ntuyemo, ntabwo byari byoroshye kwanga kuvura abantu. Yego nuko mwihishe gute rero muri jenoside? Wihishe gute? Wari uri he? Ntabwo nihishe kurusha abandi pe. Ngiye ku bwanjye sinihishe kurusha abandi, kuko kugeza ku itariki ya 12 ntabwo nigeze ndenga pariseri yanjye. Niyo mpamvu wamfite kiriya gitabo nacyanditse, nangaga umuntu mbaza ngo byagenze biti, najye gusoma igitabo naracyanditse, kandi nicyo cyatumye nyandika, nibasoma amateka. Urumva kuri 12 rero niho ibibazo byageze kure, baza kwica i Nyamirambo ku Kivugiza. Barishe ku buryo kuri 15 jenoside ku Kivugiza yari yarangiye. Kandi noneho icyantangaje ejo nahoze nganira n'umuntu arambwira ati abantu bose Intarama babarangije kuri 15. Donc iyo ugiye uba cyakora bizanamfasha ko ndimo nkora ubushakashatsi, nzabona neza ibibazo ndimo nibaze, ese ubundi jenoside twavuga ko yarangiye ryari? Kuko yari iteguye neza cyane. Ku bwanjye kuri 15 cyangwa ukwezi kwa 4 konyine jenoside yakorewe Abatutsi yari yaramaze kugera kuri objectif zayo, nta kindi. Ntabwo rero navuga ngo nihishe kurusha abandi. Iyo nza kumenya uko nihishe kurusha abandi, mba narihishe ngahisha umwana wanjye, ngahisha umugabo wanjye, ngahisha musaza wanjye n'umugore we n'abana, ngahisha inshuti. Ntabwo rero kurokoka nicyo mvuga, ntabwo ari uko wihishe kurusha abandi. Sinzi niba n'ikintu Imana yarateganyije, kuko wavuga utese harya Imana kuki yanteganyije yewe kurokoka ntindokorera abandi? Urumva ntawe ufite igisobanuro cyo kurokoka pe. Ariko abakurokoye ni bamwe mu bantu batahigwaga. Hari igihe abakurokoye, reka mbwira ako kantu naringiye kukubwira. Hari umukobwa wampishe iminsi 11 banshaka kurusha ikindi gihe cyose. Uwo mukobwa yampishe ambwira ati yo waramvuye, abaganga bose baranyirukanye banyita umusazi, ati ndaguhisha byanga bikunze. Urumva yarampishe, kandi nyamara ampisha bamaze kwica abandi yarahishe. Bahoraga rero bamusaka, baramusezeranije ko nibahafatira umuntu bazamwicana n'uwo yahishe. Uwo mukobwa yampishe umunsi 11, ariko nawe ndareba nkabona nimusigaho bamwica, ntangira ibyo kumuhungana. Naramuhunganye kugeza ubwo twembi twarokokeye muri zone ya FPR. Reka dushimira abo bavandimwe, kuko nta muhutu wari ufite uburenganzira bwo guhisha umututsi, ntawe. Niyo mpamvu uyu munsi mvuga nti we muhutu wagize umutima wo guhisha umututsi, kwari ukwiyahura, yewe ndagupfukamiye ndagushimiye. Niyo waba warakijije agahinja,
cyaraziraga pe. Reka dushimire abavandimwe bitanze bagafasha abanyarwanda, bagahisha abavandimwe bacu twavugaga ururimi rumwe ubwo bahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi. Abanyarwanda abanyarwandakazi, jenoside yakorewe abatutsi ni umusaraba w'umunyarwanda uwo ari we wese tudakwiye gufata mu buryo bworoheje, kubera ko jenoside yaraduhekuye iduhekurana n'abacu bose. Uyu munsi rero ni ingaruka ku wayikorewe, ni ingaruka ku mwana ufite se na nyina bafunzwe, ni ingaruka ku munyarwanda uwo ari we wese. Banyarwanda abanyarwandakazi rero, reka twongere twifatanye n'abakorewe jenoside yakorewe abatutsi mu bihe bibi, twitegura kwibuka imiryango n'abana benshi babuze ababyeyi bagakora batagira imiryango, kandi nanone tubwire abana bakuze badafite ababyeyi kubera ko bafunzwe bakoze jenoside, tubabwire ngo namwe agahinda kanyu turakumva kandi twifatanyije namwe. Mukagasana, kuri jenoside ubundi urebye abana bose muri kiriya gihe bari inzirakarengane pe, urumva? donc babaye inzirakarengane, bahura n'ibibazo batateganyije, bahura n'ababyeyi gito, bahura n'inshuti z'ababyeyi babo gito, bahura na leta mbi. Uyu munsi abo bana ngiye ku bwanjye numva n'abashinzwe. Nibyo ndabyumva kuko bafite ibikomere cyane. Kuko kugira iso ufunze muri avuga ko afungiwe jenoside yakorewe abatutsi, ntekereza ko ari igikomere gikomeye. Ni n'ibintu utajya ku muhanda ngo uvuge ngo papa wanjye afungiye ko yakoze jenoside. Vraiment ndabumva, mwihangane, nifatanyije namwe mu kababaro kanyu. Gusa ayo mahano ntakabikundi, niyo mpamvu tugomba kuyamagana twivuye inyuma, kandi tukirinda abantu bapfobya jenoside yakorewe abatutsi, kuko nta kindi kintu ukwiye kwitwa usibye kwitwa jenoside yakorewe abatutsi. Bizadufasha rimwe na rimwe kumenya ayo mateka tukanayasobanukirwa. Ni igiki ni aya magambo aho urubyiruko ndetse n'abakuze nkayo wabonye ayo mahano ukayakuriramo, ni igiki wabwira urubyiruko cyane cyane ku ngengabitekerezo ya jenoside bakunze kuvuga ko n'ubundi ikomeje kuganza? Wakoze. Reka nkubwire, birababaje, urumva birababaje, kuko iki gihugu ni igihugu cy'abana bose b'abanyarwanda, ni igihugu cy'abimukira nabo babaye abanyarwanda cyangwa n'abatari abamo bagicumbitsemo. Iki gihugu ni icyacu twese kandi twese tugifiteho uburenganzira. None se turashaka ko gisubira mu icuraburindi? Niyo mpamvu kuri jyewe urubyiruko rwa none hari ururi mu gihugu, hari n'urubyirukira hanze. Jyewe nk'uwarokotse jenoside, ibyo byose nubwo nta mwana mfite n'umwana ndera, urumva mfite n'umwana ndera, ariko nawe nta burenganzira mfite bwo kumwishigisha urwango rw'abandi bana, urumva? Iki gihugu azakibyariramo, azuzukuruza, agira ubuvivi. Niba si uyu munsi iki gihugu atacyubatse, kikubakirwa ku kinyoma, kikubakirwa ku rwango n'ubugome, abo bana wazabaha icyizere ki? Ikindi, u Rwanda rwacu nabimenye ari uko ndugezemo kuva muri 2011 naratashye nza mu Rwanda. U Rwanda ntiruheza pe. U Rwanda, niba wowe so yarakoze jenoside ntugomba kubazwa ibyaha bya so. Birakubabaza yego, birumvikana nta mwana udakunda umubyeyi we, ariko emera ukuri kwabayeho. Kuko impamvu ingengabitekerezo ya jenoside ikomeza, ni ababyeyi bashuka abana ntibababwize ukuri. Niba so yarakoze jenoside, ntabwo wamutumye gukora jenoside. Kandi baranavuga ngo umuntu ahitamo inshuti, ntabwo ahitamo umuryango, urumva? Wahisemo inshuti zawe, ariko ntuhitamo aho uvuka. Iyo mpitamo aho mvuka nta kimbwira ko ntari guhitamo kuvuka kwa Bagosora. Ni nk'urugero, urumva? Kugira ngo mbe nizeye ko nzagira ubuzima. Niba se icyaha ari gatozi, wa mwana we urashaka iki? Wakubatse u Rwanda uzabyariramo. Ntabwo bashoboye kuguha uburere bwiza, baguhaye uburere bwuzuyemo urwango, ariko si ikosa ryawe. Niba rero ukuze,
cya kintu gikosore kuko urwango nta ndangagaciro rugira. Iyo wanga umuntu ni wowe urwango rubanza kubuza gusinzira, wumvise ibitutsi bantuka uriya muntu nuka wumvise se ari muzima, buriya numvise anteye n'impuhwe singiye kuvuga, numvise anteye impuhwe ko numvise umutima we warashengutse, ushengurwa n'urwango. Ntabwo kumuhindura ari ibintu byoroshye kuko numvise ari umuntu mukuru. Ejo bariya bana mwebwe ejo muzaba muhari twe twaragiye, ari abakoze jenoside ari abayikorewe, tuzaba tutagihari. Ni mwebwe kuba intwararumuri z'igihugu cyanyu. None se muzaba intwararumuri ya jenoside, muzaba intwararumuri y'urwango cyangwa muzaba intwararumuri y'urukundo? Ni mwebwe mugomba kuhitamo, ntabwo tuzabahitiramo. Urumva birumvikana kandi uravuga iki uyu munsi ndikaragara nkavuga nti ngashobora kuba nakwigisha umwana burya abahutu n'abagome burya baramemukiye, kuko iyo wumvise n'abantu bahahamutse bavuga nka gutyo, urumva akavuga ibigambo nk'ibyo ngibyo. Noneho umwana nawe ufite se uri muri gereza, nyina akajya amubwira ati so baramubeshyeye, ariko bamubeshyera ko yakoze jenoside. Wa mwana nawe azabona b'abatutsi ari abagome, tuzahora muri urwo se? Wari uzi ko ubwiyunge bwa mbere bwakozwe muri iki gihugu bwahereye mu ngabo? Iyo ubona ingabo zarwanye ku rugamba uyu munsi zikorana, ukabona abari mu mashyamba ya Kongo bataha bakaba bakorana nabo basanze mu gihugu, uretse amahomvu yirirwa avugwa hanze ko hari icyo, uretse nzakoreshamo njye mbabumvisha bababwira uko bamerewe mu gihugu. Uravuga iki kubavuga ko hari abana bavukanye ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa bayonse mu maraso? Nta mwana uyivukana, nta mwana uyonka. Afite mufite ikibazo cy'ikinyarwanda baba hanze. Iyo umuntu avuze ko umwana yonse ikintu, ni ukuvuga ngo nibwo burere aba yarahawe kuva ari muto. Ntabwo ari ukuvuga, urumva ukuntu mutazi n'ikinyarwanda, ntabwo ari ukuvuga ko afata ibere rya nyina akunkamo ingengabitekerezo. Ntibishoboka ibyo ngibyo. Ariko ni ukuvuga ko kwa kundi umubyeyi areba n'umwana icyo nakwita ubwuzu, amubwira ibigambo by'urwango, umwana agakura akuriye muri icyo kintu. Urumva ko uwo mwana aba yabaye victime y'urwango ababyeyi bafite. Niyo mpamvu utavuga ngo umwana arayivukana, no, waba urinjije. Umwana se yavukana ingengabitekerezo ataranatekereza, urumva? Ariko arayigishwa. Abanyarwanda ntabwo bavutse bica, bahinduwe abicanyi. Abishe bahinduwe abicanyi, kuko hari nabo twari dufite b'inshuti twumvaga ntacyo dupfa, bakaguhinduka ku munota wa nyuma utari uzi ko bishoboka. Kubera iki? Kubera ikinyoma babayemo no guhindurwa ibikoko, urumva? Ariko arabaze bari abantu bazima. Abakoze icyaha nabo kuri yewe bakwiye kugira kwicisha bugufi, akavuga ati ni ukuri kandi barabayeho. Bavuze ati narashutswe pe, nashutswe n'inshuti, nashutswe n'abavandimwe, nashutswe na leta, byagenze gutya. Kandi abo bantu bakababarirwa bagataha bagahura. Uzi uyu munsi ngize Imana nkabona unsaba nk'imbabazi, Mana we namubara niruka cyane, kubera ko naramubuze, nabuze unsaba imbabazi. Ngereka nkwihanganishe, kuvuga ngo wihangayika pe. Ngendera kuvuga ngo niba yarampemukiye umwana we ntacyo mpfa nawe, reka dufatanye twubake ibishoboka. Dufite ibikomere byinshi bitandukanye. Ese kuki bya bikomere tutabivurana ngo twubake iki gihugu muzabyariramo mwebwe? Njyewe nshatse n'uyu munsi sinabafasha kuko ejo nzaba ntagihari. Ni mwebwe uyu munsi ndeba. Urakoze. Banyarwanda, banyarwandakazi,
banyarwandakazi nta yindi ntego muke muze twese dushyira hamwe kubaka u Rwanda rwiza kandi rurimo urukundo. Ndagaya cyane kandi nifatanya n'umubyeyi wemeye kwemera kuduha ikiganiro Vurema yansigiye record ubwo nateraga intambwe kugira ngo ndebe ko twaganira. Bwari ubwa mbere nteye intambwe nibazaga uwo muntu udasanzwe, ariko banyarwandakazi bamwe bavugaga ati Free Idamange bamubwiye amagambo ateye ubwoba, bamubwira ko bazamwica, bakamwicana nabe, bakamubwira ko ntawe uzarokoka, bakamubwira ko nta niyo nkizongera kubaho. U Rwanda turi kubaka ni uruhe? Wowe munyarwanda agize uruhare rwo kubwira amagambo Yolande, ndakwinginze ngo uce bugufi nawe usabe imbabazi, ntabwo ari u Rwanda twifuza. Ndi gusoza kino kiganiro kandi nkomeze nkwihanganisha n'umutima wanjye wose. Nakozweho ndababara, urambwira uti muvugishe, ntabwo nari kubishobora kumuvugisha kuko iyo umuntu avuye ko azakurimbura akakurimburana n'abawe, kandi avuga ati Free Idamange, ibyo bihe bibaye urusobe rw'ibyo bintu. So antuka ndaguciye bugufi, ndakwihanganishije, ukomeze ukomere, kandi abahekuye abawe ni abanyarwanda, ni abavandimwe, tuvuga ururimi rumwe, dusangiye umuco, twizere ko bitazongera kubaho, dukomeze tukwihanganishe. Hari amagambo rero yavuzwe mu minsi yashize, aricyo kibazo cya nyuma tugiye kurangirizaho, bavuga bati waravuze ngo Mukagasana ngo azarya ngo bamuha ngo Idamange akamuhekenya. Mukagasana yego nkamuhekenya. Ntiwumva cya kinyarwanda cyanyu se? Ntiwumva cya kinyarwanda cyanyu? Nicyo ndimo nkubwira, abantu muri hanze mufite ibibazo. Wowe sinzi niba utarabyara, ariko abafite abana ubwo babigisha kinyarwanda ki? Niba yumva ko guhekenya Idamange ubarandebye akabona nkaho ukungana gutyo nagufata nkaguhekenya se, ni ukuvuga ngo ni uburakari mufitiye. Urumva nk'uko wavuga uti namurya inzara. Urumva kubera iki Idamange atinyuka akanyumvisha ko abana banjye bari expose nk'isukari cyangwa umunyu ku Gisozi, cyangwa abavandimwe bacu tubajyana ku Gisozi bari mu masanduku dushaka, bakabashyira hamwe n'andi masanduku, ntabwo bari muri za vitrine. Ese buriya ushatse ubundi amarimbi ya jenoside wayakura hehe? Rero hari abavuga ngo ese ngo ko bavuga ngo hari miliyoni irenga y'abatutsi ngo yapfuye, ngo ubundi abo batutsi babaga mu Rwanda ntabwo bazi icyo bavuga, kuko na mbere hose za rosansoma zakorwaga mu buryo bwo kugaragaza ko nta mututsi uba mu Rwanda. Urumva bari bahari kandi benshi kandi barishwe. Noneho niba hari n'abahutu bishwe muri jenoside, sibyo? Hari abahutu bishwe muri jenoside, babimye ubunyarwanda, babimye ubuhutu, babahinduye abatutsi ku ngufu. Wagira ngo simbazi se, bakabahindura abatutsi ku ngufu, ngo dore iyo misaya, ngo dore iyo zuru, ngo yarariboye, ngo uyu nguyu ngo arababeshya, ngo yahinduje ibyangombwa, bakamwica. Reka nguhe urugero, hari umuganga twakoranye, sinshaka kumwagirwa Charles, murumuna we yari yasaze yica. N'ubu muri Gacaca sinigeze mburana Gacaca, ariko muri Gacaca bamukundaniye iby'iwanjye, bamukundana no ku mitungo n'iki. Ntabwo nigeze njyewe njyayo kuvuga ngo umugore we nampa imitungo. Oya, uwo mugabo yapfuye nyuma ya jenoside, murumuna w'uwo muganga. Ariko umuganga bamwiciye kuri Nyabarongo mu kwa 4, banze kwemera ko ari umuhutu, baramwica. Murumuna we yamaze abantu aho nari ntuye. Kugira ngo nkumvishe ko ibintu byabaye muri iki gihugu, uguma muri ya ngengabitekerezo ya jenoside, ntabwo turi kumwe. Reka nkubwire, n'intambara ari intambara, uzi igihe itangirira, ntabwo uzi igihe irangirira, ntumenya nabi ihitana, nawe ushobora kuba uri mu mubare. Sinumva impamvu abantu bumva bagomba gushyigikira ikibi. Reka nkubwire n'ikindi, niyo abagome bayobora iki gihugu, tuvuge uyu munsi bakagaba ingengabitekerezo ya jenoside, bakongera bakica abantu, ntibagiwe no kukubwira ko muri jenoside hari interahamwe zapfuye, zari zamaze abantu, bene wazo barazica. Uko ni ukuri kwambaye ubusa.
niyo mpamvu nyiramubwiye ngo bariya bantu bakifuriza igihugu kibi, bakifuza ko igihugu kibamo umuyonga, ndagira ngo nkumvishe ko ntabwo bazi geopolitike y'amahanga, ntabwo bayizi, nabo ubwabo ntibakiyobora. Iki gihugu cyayoborwa n'abanyamahanga, kereka niba ari bamwe bavuga ngo tura tugabane n'iwanga bimeneke. Niba bashaka kugisenya, ibyo byo birashoboka, ibyo birashoboka. Ntabwo nitwebwe nitudohoka mu buyobozi bw'igihugu cyacu, igihugu cyacu ntabwo kizongera kuyoborwa n'umunyarwanda nk'ubwire, kizaba gisenyutse birenze. Nitwihangane, tugerageze dushyire hamwe, twubake igihugu cyacu niba dushaka kugira igihugu. Banyarwanda, banyarwandakazi, u Rwanda ntabwo ruzubakwa no guterana amacumu cyangwa se gucira umuntu urubanza utateye intambwe ngo umuvugishe, cyangwa se ngo nunamuvugisha ugize imana ukabona nimero ze ukasiga mesaje umubwira ko ugiye kumurimbura, ukamurimbura n'abazamukomokaho. Ntabwo urwo ari rwo Rwanda twifuza. Niba hari ijambo umuntu avuze ukaryumva nabi, ba uwa mbere utera intambwe umubaze, nicyo cyonyine kizakiza abanyarwanda. None dukomeza guterana amacumu tukitana ba mwana, ntaho tuzaba tugana. Ndagushimiye cyane Mukagasana, ngushimiye mbikuye ku mutima kubwo kwemera ubutumire bwanjye, kandi ndakubwiye ngo komeza wihangane. Ndakwihanganishije nkurikije ibitutsi baguhaye n'ibyo bakubwiye, kandi nizere ko abanyarwanda n'abanyarwandakazi twe gutangira guhinduka, twe gutangira kubaka ikintu cyitwa ubumuntu. Ntabwo uzaba uri gutuka umuntu wo mu Rwanda ugiye kuje kumurimbura, uje kumwica, ngo uvuge ngo ejo niwe uzakubwira ngo ngwino mu mahoro. Ntabwo ushobora kubwira umuntu ko ugiye kumwica, ugiye kumusanga aho ari. Ntabwo ari byo. Banyarwanda, sibwo bumuntu, sibwo bumuntu, sibwo bumuntu, sibwo bumuntu. Mukagasana wa, ndagushimiye cyane. Nizeye ko kandi ubutaha twongera kugukenera, uzakugeraho umugisha, ukaza ukaganiza abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Niba hari ijambo wabwira abanyarwanda, ngaho tubwire, maze twifurize umunsi mwiza. Umunsi mwiza wa Pasika ku bagatolika mwese. Urakoze. Yewe ntabwo nemera amadini, nemera Imana gusa, ariko amadini yose nyubahira abayarimo. Urakoze. Turagushimiye. Ubwo ngubwo uzagaruke muri Kiliziya Katolike, naho hari Imana. Ababyeyi nta Kiliziya, nabatijwe mu Gatolika, narakomejwe, nashyingiriwe mu Gatolika, byose. Ariko nta Kiliziya n'imwe nemera, nemera Imana yonyine. Ibyo tuzabiganira mu gikari. Icyo nzi cyo nuko abawe baradusabira, aho bari baradusabira, kandi ntabwo umuntu apfa, ahubwo umuntu abaho. Kandi muri Kiliziya Katolike twemera ko umuntu adapfa, ahubwo hanyuma y'ubuno buzima hari ubundi tubona, kandi ko umuntu yapfuye ntabwo aba avuye mu mubiri, ahubwo aba ateye intambwe kugira ngo yegere Imana. Baradusabira rero, reka tubabwire ngo bakomeze badusabire uru Rwanda bifuza ko tubamo. Banyarwanda, banyarwandakazi, mukomeze rero musangize buno butumwa, mutange komantere nziza zo kubahana. Gutuka uno mubyeyi ntabwo aribyo bizatuma ibibazo ufite cyangwa se ibibazo bizakiza u Rwanda, ahubwo bizakomeza kubigira bigari. Kumwandikira mesaje umubwira ko uzajya kumwica, ukamwicana nabi bose n'abamukomokaho bose, ntabwo aribyo bizatuma yiyubaka, ahubwo bizakongera kumushenya kurushaho. Mureke twubake ikintu cyitwa ubumuntu, twubake ikintu cyitwa urukundo, kandi tureke kugendera mu kintu cy'ikigare. Kugendera mu kigare, ntutere intambwe ngo ubaze, nibyo byoretse u Rwanda n'abanyarwanda hambere ahangaha. Kumva ko umuntu yavuze ikintu runaka ukumva ko icyo kintu ari cyo, ntidutere namwe ngo tubaze. Banyarwanda, banyarwandakazi, ntaho tuzaba tugana, haba ku muntu uri mu Rwanda, haba ku muntu uri hanze. Muze rero banyarwanda, rubyiruko, rungano, tube mu ba mbere, dutangire tubaze, aho kugira ngo dufatire ibintu hejuru. Ndagushimiye mbikuye ku mutima. Banyarwanda rero, musangize buno butumwa, mutange ibitekerezo byanyu, ariko mu bwubahane ndabasabye. Murakoze. Imana ibarinde, kandi urukundo ruganze, urukundo rurakabahama. Banyarwanda, banyarwandakazi, murakoze.